Ntibakora ibyabo. Hari uwo ntunze se? Have nose yimbwira ngo bakora ibyabo. Hari uwo ntunze se? Hari uwo ntunze? Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo nibagumaho bakakwemerera? Bariya bakobwa Abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Uranseka iki, mwana wa Kasiyana? Yinseka, ejo bundi nzabona nawe utwite. Have nose yimbwira ngo nari ingare ya kasha kandi nari naragenze kera. Wari ingare? Nkiri umukobwa. Nta musore wapfaga kugukoraho? Nta n'umugabo bashize, nta n'umugabo urankubita. Nabanzaga yanzaga antwaramiye, nkabanza nkaca bugufi, yenda ko anansumba nkamuha umutego akabanza hasi. Ubu dufite ubuyobozi bwiza bureberera abaturage, nyine. bugakunda abaturage. Ubw'ubu ngubu ni bwiza, ariko usibye abagore mbona. Twabigereranya na twa twenda tw'imbere ubu ngubu bita amakariso. Akariso ni amakariso nyine. Yabaga yambaye menshi se? Ni ikariso imwe, ni kamwe. Kugira ngo umugabo atamugeraho. Ngo atamugeraho, kandi akaza kubishwanyaguza akarinda kumugeraho. Yabuzwaga n'icyo adasanga ari isugi se? Yabaga yagiye gusambana n'abandi, hari aho yabaga yagiye. Nyakubahwa, rwose iyi radiyo iziye igihe, niko nabivuga. Ngewe ubwanjye ku mutima wanjye, iyi radiyo izigiye igihe, ariko hari nashonje. Twari twifitiye amasambu ku muhanda. Iyo NTB irazira, irakweshura, irajyana, ntibigeze batwishyura. Twari twifitiye icyuzi cyacu cyabaga muri kaburimbo, iyo ni shiku. Twari dufitemo n'amafi ye, turoba, tubayeho neza. Ubwo uwo mushinga wa shiku uraza mu cyuzi cyacu, uragitsiba, n'amafi birigendera. Ntituri kuburana ubutaka. Ubutaka bwabaye bw'Abahutu, narayobewe ngo kera, kandi kera bwari ubw'Abatwa, ariko mwadushize hasi pe. Twashigajwe inyuma n'amateka koko. None ngewe nimba ndi kwibariza ngo nimudusubize ibyo twari twarakoreyemo n'imibyizi yacu, ubutaka bwanyu mu buhamane data ni ubwanyu. Ubu naba ndi kuvuga nabi mwa bayobozi mwe, babyeyi, uti murebe ukuntu aba bashigajwe inyuma n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye. Ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasindamo mitsingi? Ndarangije, mwana w'abega, igezayo.